Ngo simbabaye cyane? Yewe, ubundi se buriya koko kuki atabimbwiye mbere? Buriya se nyine ko agiye, nyine akaba agiye, mbanza agiye mu biki se? Ibi bintu sinzanabishobora. Ndaza gushaka ukuntu nzajya kumureba muri iyi minsi. Aha ntabwo biba byoroshye. Aha. Ese Peter, none usigaye ukora no ku cyumweru? Claudie, uzi ko usanze nakuvuga? Uraho neza. Yego, ko ntabwo uzapfa di. Yego amana we, muraho? Uraho cyane. Yego, amaye nka data. Dore agatebe ni karibu. Claudie, umeze ute se? Nari ndaho, ariko ntabwo ari neza. Ko ndabona no kuguhamagara ariko. Barimo kumpamagara, ariko jye nari nkukumbuye, ntabwo nakwihanganira kugira ngo mbe ntaza kukureba. Wabanje ukavugana n'uwo muntu se ukumva icyo arimo kukubwira? Ndaje mbanze mvugane nawe. Ano uraho, turaho. Ni ahantu nyine nazindukiye, ni ahantu nazindukiye. Ngo ndaba nihanganye nanjye. Ntabwo yagarutse. Nuko nyine none ubwo uzambwira. Ni ukuri nari nkukumbuye. Claudie, nanjye usanze nari ndimo kukuvuga. Nari ndimo kukuvuga cyane rwose, ahubwo wagira ngo sinzi ahari ndanerekwa, ariko ntabwo uzapfa pe. Nari nkukumbuye, ariko rero mu rundi ruhande nyine ibyanjye ntabwo ari sawa. Bimeze bite se? Ntabwo mushiki ari sawa wanjye? Ibyanjye, uzi ibibazo byambayeho uyu munsi? Nashakanye n'umugabo, none reba igihe tumaranye. Ariko umugabo yambwiye ngo afite undi mwana mu gasozi ngo ashaka kunzanira. Ibyo bintu koko urabona nzabifatane kuri ngo afite umwana ashaka kunzanira? Ubwo se Claudie, ubu ibyo bintu urumva uzabishobora? Nanjye byanshanze. Wari ubizi se? Ntabyo nari nzi rwose. Umugabo wanjye twanabonaga tubana neza, nta kibazo dufitanye, ariko yaje kumbwira ku munota wa nyuma ko afite umwana mu gasozi yabyaye ngo ashaka kunzanira. Claudie, ntabwo ibyo bintu wabyihangana, nubwo wanabibasha, nta nubwo wabibasha. Kuko urumva nimba afite umwana, nimba agiye kumukuzanira, urumva uzabibasha? Mbwira ukuntu nabibasha koko, nanjye ubwanjye ntarabyara, hanyuma akanzanira umwana ngo aramuzanye, ngo yamubyaye ahandi. Ariko Claudine, ushaka uzabyemere, icyaha n'ikizaza uzanakigirire nabi, ariko aho kugira ngo ugende ubure amahoro muri ruriya rugo, oya. Ku rundi ruhande ariko nabonaga nta kibazo nari mfite, ahubwo ikibazo cyantunguye ni icy'uwo mwana. Oya, ni ikibazo, ni ikibazo. Njyewe inama nakugira, uriya mwana uzamureke amuzane, namara no kumuzana ariko uzanamugirire nabi. Aho kugira ngo umwana azaze akubuze amahoro aho ngaho mu rugo. Ibyo bintu nzabyiga byo kugira nabi mbishobore? Umva Claudine pe, kubera si iki bakuzanira umwana, unanirwa kugira icyo ujya ukora, ngo umwana ujye ukubitwa hejuru y'umwana? Oya, byiga ubikore, byiga ubikore rwose. Ubu mbyiga koko? Claudine, ariko wibura ubwenge, wibura ubwenge, bikore. Ariko rero umugabo wanjye nanjye nzaba ndeba uburyo azaba anyubahamo, hanyuma nanjye mbone gufata umwana we neza bitewe n'uburyo azaba amfashe nanjye. Claude, inama nakugira ntabwo ari izo kuvuga ngo umugabo azakubaha. Ngewe inama nakugira ni ukuriya mwana wamugirira nabi akavaho, nta kindi. Icyo kintu cyo kugira nabi nicyo kintu ntarimo kumva, ntabwo ndi kucyumva neza. Ndumva ngewe ntabikora ngo mbishobore. Korodina, ngewe waretse nkakugira inama, eh? Nkakugira inama, namara kukugira inama cyangwa se nkashaka n'uburyo twabigenza, ariko uriya mwana akavaho. Eh? Kuko ruriya rugo ntabwo warubamo amaze kuzana uriya mwana. Inkoni za buri munsi, ntiwamugaburiye, ntiwamufuriye, umwana yirize ngo ni mukaze. Ngewe inama nakugira, ntabwo biriya bintu ugomba kubyemera pe. Yewe, ariko se Peter, wabonaga ariko nta kibazo, wabonaga ameze neza ariko? Cyane rwose pe, nabonaga uri Ameze neza, nta kibazo. Cyane rwose pe, urakeye, reka reka, ndabona nta kibazo pe. Eh? Ahubwo défi igiye kuba niyo uriya mwana. Tugaruke kuri icyo kibazo. Yego. Namugirira nabi se bihereye ku giki? Nabigenza nte? Ikintu cyanshanze ni icyo ngicyo rwose. Ahubwo njye nagira ngo ungire inama ukuntu nabigenza. Njyewe reka nkubwire, Korodi, wiba umupfapfa ugize gushaka ukuze, urumva wari ubonye urugo rukomeye. Urabona uriya mugabo azazana uriya mwana ukagira amahoro? Inama nakugira, nanagushakira n'icyakorwa kugira ngo uriya mwana aveho. Naho bitabaye ibyo ngibyo, reka mbaze nkubwire. Urabona ntabwo urimo kubyara, ntabwo uriya mugabo yabyemera, ariko uriya mwana amaze kuvaho, Claudine, muri rugo warubyaramo. Ngewe rero mpamvu nakora iki, nakugira inama zo kugira ngo aveho. Nibiba ngombwa nanjye ndabigufashamo. Iyo nama urimo kungira, nanjye muri iki gihe nta kubyara abana benshi guhari. Ashobora kuzana uwo mwana, noneho nanjye akaba mpagaritse kubyara, kandi uko kurabona nashatse nkuze. Ubu se koko oya, twiga ukuntu oya, ngira inama y'ukuntu tugomba kubigenza, nanjye mbikore, ariko nanjye muri urwo rugo mpabyara umwana. Reka nkubwire, Claudine, njyewe inama nakugira, menya amakuru y'igihe umwana azazira. Numara kuyamenya nanjye umbwire, ibindi ngewe nzahita mbikora pe. Ni ukuri? Pe. Ni ukuri? Yego. Urabinyemereye? Ndabikwemereye.